Ni karibu. Yego sho. Ntabwo nabishobora. Twatuganire. Ese ashaka gukumva yanjye benshi. Wa musore bimeze gute kutambwiye? Yego. Umva giherutse kumbura. Yego. Izo nkuru ahubwo ntabwo nazigutegereza kuzana. Ariko cyaranukiraga ukuntu cyazanye. Se inote shari uramubizi. Nise kuki utambarira? Ariko Ubundi ugomba kugira umuntu ukwitaho, ibiceri hafi aho, inote Cyane. hafi aho, kuko iyi Kigali ntabwo wayibamo nta mafaranga. Kutageza mbwira ko umusaza wawe ahari, ibaze kweri, ibaze niba narutse akazi mvuga ati ndaza dukubite kamwe mpite nigendera. Ubu se urabona ndi bwagende uko gusa? Ntabwo ibintu byashoboka. Uzi ko natse uruhushya nyine tu, uzi ko natse uruhushya nkanabeshya Ariko- ngo ngiye kureba sister kandi ngiye kwireberaho. Ariko nawe ujye ugerageza urwake kabisa kare. Twigendere sho, twigendere. Ayoyo. Turadukubise ijoro ryose mwana, cyakora urakomeye. Rwose. Steve! Ndamusigaye munsuzugura. Wantegereje.